Okay, hello. Hello. Guys, hello ikaze kuri bwese. Murakoze kuba mwaje hano kuri kula bridge boost giye kubereka uburyo bateka ifi ubwoko bubiri. Nizeye ko muri bugira ibihe byiza niba utarakora subscribe, ukore subscribe ukande utwereke n'abandi bantu kugira ngo tugire kuri benshi. Rero mwabonye ko ino ano mafi twayaguze ari mazima. Rero nta kibazo umuntu ashobora kugira, ariko ubaye uyaguze usanze atari mazima, uburyo ureba ko ifi imeze neza, icya mbere ni amaso. Amaso agomba kuba ameze uku nguku, hatarimo igihu. Icya kabiri, ufataho wasanga binyerera cyane, ukamenya ko iyo fi imaze iminsi. Tugiye kwa mayonnaise rero, ngiye kuvanzamo umunyu. Nkuko twabirebye mu mavideo yandi, marination ifasha kugira ngo ibirungo bijye mu biryo neza, kuko iyi fi twaza kuyishyira mu isosi yamaze gukorwa. Urumva rero ibaye itafite marination ntabwo yaza kwinjiramo ibirungo. Iyi ngiyi ni black pepper, ndaza kubereka. Black pepper nifata uko yakabaye black pepper corns, nkayinyuza ku ipanu gatoya, hanyuma nkaza kwisya n'icyuma. Iyi ngiyi ikora kurusha ya black pepper iba mu dushashi. Ngiye gushyiramo chili powder nkeya cyane, ariko hanyuma ngiye gushyiramo coriander powder. Na cayenne powder. Ma kugira ngo ibirungo bize kwegerana, ngiye gukoresha olive oil nkeya cyane. Hanyuma nibutse ko nyuma yuko ifi nyugura mu isoko, nabanje ndayoza kugira ngo umwanda wari wose ushobora kuba uriho uveho. Ngiye kuyifundikira kugira ngo hataza kujyamo umwanda, kuko tugiye kuyishyira muri frigo. Ikora marination ntabwo ari byiza ko ugumisha ibiryo byawe hanze, kuko habaho ibintu bitwa cross contamination, bivuze ko ushobora kwinjizamo ibintu bishobora kukurwaza mu nda cyangwa bishobora kugira ingaruka ku mubiri wawe, kubera ko ibyo biryo utangiye kubishyiramo umwanda cyangwa kugira ngo bibe bitameze neza. Ngiye kubishyira muri frigo nk'iminota 30, ariko ubaye ufite n'umwanya wabikora mu ijoro cyangwa uri buteke ku manywa ukabikora mu gitondo. Ngiye gukora rero isosi y'inyanya. Iyi ngiyi ndi buze gukoresha muri base iriya fi tumaze gukora. Ngiye kuzishyiramo aha ngaha kubera ko nshaka ko ziza kuba ziseye. Abantu benshi ntabwo bakunda kubona inyanya mu biryo byabo, rero iyo ufite aka kamashini biragufasha kugira ngo niba hari abantu batabikunda bize kumera neza. Mfata tungurusumu n'eshanu shiremo hano, hanyuma shiremo utuzi dukeya kugira ngo inyanya zishobore kuza kublendinga. Nshiremo ubuto bukeya. Utunguru bukarangaho bukabanza bugashyiramo umubisi. Gufata cumin seeds nyamara ziberetse cyagiye nkura ipirawo. Niba utarabona video ya pirawo, ugende uyirebe. Ashyiramo black pepper
Yurimo guteka rero biba ari byiza kugira ngo level yose ugezeho sinzi uburyo wabyita seasoning ushiremo umunyu aho ugeze hose kuko yo hamwe utakaje gushiramo umunyu usanga bitagezemo nkuko ubyifuza. Ingini paprika ya gushiramo naho gakeya. Yagushiramo simba mbiri nyeya. Ifi rero ndimo kugerageza gukora mu mishize indwara nigeze kurwara. Umushiti wanjye aza kuyinzanira. Rero namusabye recipe arayima. Rero za nyanya. Nzishiremo hano. Murabona ko zikiri mbisi. It's coming down. Ngiye kongeramo utuzi dukeya hanyuma mbireke bitogote nk'iminota 20 cyangwa 30 kugira ngo tuvanemo bubisi. Inyanya mbisi zigiramo ikintu kinuka ku buryo ifi yawe iza kuza kumvikanamo inyanya nyinshi. Ya fi imaze akanya iri muri frigo. Ese kuri wowe kwifi ukunda iki? Yewe nkunda umutwe. Numva ufite test kurusha ibindi biki. Amazi rero umva yabaye makeya ushobora kongeramo. Afata ya sosi umeze isuke hejuru gutya muri mu kirimi cy'igikoni babyita besting. Tugiye gutangira rero ifi ya kabiri. Ingiyi nk'uko mubibona ni fish fillet. Shaka kubagerageza ngo ndebe. See if I can get it like this. Iki ni ikiro kimwe nayikuye hariya kwa Hassan. Hassan akorera kuri Kimironko kuri ya nyubako nshasha. Iyi nayo tuza gukoresha umunyu. Ndakoresha black pepper hanyuma shiremo na olive oil nyeya. Like yeah, what is this? Iyi process rero yitwa roasting. Ndashaka kugira ngo izi bell peppers zize kuba umukara. Niza kumara kuba umukara ndaza kuzumuka kureka zihore zoze hanyuma zizaza kuzanamo akantu ka roasting karibuze kuba mu isosi neza mu isosi ya kabiri tugiye gukora. Isosi ya kabiri iraza kuba ikoresheje bell peppers izi ngizi. Ku bantu bashaka bakunda kumenya bell peppers zigira akamaro kenshi ngirango murabibona ko zirimo kugenda zirabura. Rero ngiye gukuraho igishishwa cy'inyuma nkuko mubibona kitakivaho
Nyango murayi bona ko itakivaho byoroshe none ugasigarana ino pavro cyangwa mu cyongereza bell pepper. Ibi rero ushobora no kubikora ugiye gukora salade ya bell pepper uri bukoreshe bell pepper. Ya bell pepper rero mwayibonye ngo tujye kuvanamo ikimbere. Iyo umaze rero kugira gutya iba yoroshye mu by'ukuri. Urabibona? Iyo urimo gukora ukomeza rero ufite agatambaro ukora isuku. Ko bakunda kuvuga clean as you go. Njye gufata tungurusumu nk'eshanu nshyiremo aha ngaha. Ufite coconut milk, ubaye ufite cream nibyo byiza kurushaho. Nyuma ugashyiramo hano nkeya. Njye gushyiraho ubuto, gushyiraho bukeya. Njye gushyira hano ifi kugira ngo nze kuyiha irange ivemo n'umubisi. Isosi rero ni uku nguku yabaye, irahumura neza cyane. Ukayibona can come closer to it. Hanyuma ngiye gushyiramo ya fi yanjye. Ngiye gushyira muri oven ku muriro utari mwinshi, iminota igeze kuri 20.